na nsanzure ngambe tunaba mushito yawo akanya akamutwika indameza arimo ari kinyana yimbwira mbwiye ariko nta kintu nibagiwe nibagiwe gufata ino simukadi nkayishyira ku mwanya wa mbere amafaranga nkagabikuza ubundi nkagagutumira koko ngo barashaka ngo ko mbahahira njyewe mbahahira sinaba nasaze ndaje ngenda ndufe nengeze noneho naza akanyirataho mu manyure n'ubundi umusinzi yakubise umuntu ntacyo leta ijya imubaza arikana mukashebeke uno munsi ndamwereke anshebeke wo nkwereke ngo ababyeyi ngabana ngo bazaza barantimbagura barabafunga ahubwo nyiraga n'agandisi bya bintu ntazi by'ifumbuzo ibyishimo birahenda ibihumbi 6 kambona segaye macyaga n'ugaragisha papa wari ucitse niba ajya kubwira ibyo mama yambwiye yakubwiye ngo iki nyine mama yari yambwiye ngo uze kunsigira amafaranga yo kugura umunyu kugura isukari kugura intoryi kugura inyanya no kugura bya birungo nyine ujye ushyira mu muceri kugira ngo use neza nyine umukunda wipirawo nuko musigaye mungira se amasago amafaranga murakeka ngende mbaga banki ago mafaranga se nagavana he nta mafaranga nifiti ugize ngo mafaranga cyakora oya nako ntayo mafaranga ntayo mfite ese papa nimba na mafaranga ufite kurushatse vuga ko nyine utakiba umugabo w'urugo inshingano zakonani ubwo nyine ntabwo uzongera guhahira urugo none se uragira tubigenze gute kandi uwawe ugiye kwa Mukamana kunywa rya cupa rye kandi icupa ryawe ryari ryihagazeho rero sinzana uri gukora amafaranga yo kunywa nimba wabuze amafaranga yo guhaha reka noneho ndumva utangiye kujurambyembana nk'uko nyoka sigaye bigenda none se we sibavuga ngo imfuranga ingana na se uje nawe uje urahahaga rero ese njye nta rugo ndakora ntabwo urakura ubwo nganya gutyo uri gusubizanya nanjye ari uko utarakura nanjye nzahahira urugo rwawe none se mu gihe urugo ari urwawe we bifite mu nshingano niba turajyanye njyewe ngende mvunike ngo rikiyede ngo riki byose nje nduhe ngo nguhahire ariwe mugabo w'urugo ubwo se wamariye iki hano mu rugo none turi kubona urugo runyanditse ku mutwe wanyitana ko hari urugo rwanjye wese niba bajya kuvuga ngo kwa papa Gasikiri baravuga ngo kwa Gasikiri cyangwa kwa papa Gasikiri siwe nyiri urugo mba nkubwiye rero iyo mishebe ko ndayanze iyo mba nkubwiye ko n'amafaranga mfite ntayo mfite urugo rwagururira se wawe hano ibyo bwiriwe ntamukeneye amanyama ngo n'iki amanyama se gahora hanyuma si izo nzoga zawe ziraza kutumarira iki izihe nzoga se nsakurere ko hari n'igikoroto mfite cyangwa wari uzi ko nari kukumviriza niyo mpamvu minsi nkahita nkufatirana none ugiye kuyanywera amafaranga ari kuri simukadi yazane tugere tuyahayishe bitisira kuruva mu rugo ntabwo uri mu rugo papa twumvikana ntabwo satura ko nakubyaye yewe data we uri kureba nakubaho nkagukubita aho ujyana twicwa n'inzara we wazicwa n'inkoni di ntabwo urajya ujya kunywa buriya buyoga bwa make uduteza ibibazo ugenda ukarwara ibihaha kigucira amaraso bigutumagura ibyo bitabi byawe ntabwo hano twabwirirwa witwa ngo uri hano ufite imbaraga nta muntu ukurusha imbaraga muri uwo mudugudu waje ku mwanya wa mbere w'ibisore mu basaza nta n'isore rero izo mbaraga zawe genda uzikoresha ujya guhabwa nta n'isore reka nkwereke ngiye kubarira kwa mutu mpereza turagera nayo nta kuntu urusaza nkaho rwarukuriye ubusa nk'igihaha nta n'isore uri kujya mu nzoga izo mbaraga zigenda uzikoresha ikiyedi uterura itafari nayo wumva ukuntu bimera nta n'isore reka mbanza nacinga hoshe ubundi nze gukurikira turahangana nyanyeshu Chigoni muzi nije nawe uraza kubaraye sasa izina cyaje none ariko wa mwana imyaka ufite uro kwirirwa wiruka inyuma ya se nibuye koko rwose bato
reka mubwire pe uriya musaza uko uri ureba n'ubona ari kugenda nk'indege agiye mu kabari kandi mama amaze iminsi tatabyaye ntiyamugurira agakoma k'ababyeyi ntiyamugurira iki ntiyamugurira n'ako gasukari ko gushyira mu ki ntiyamugurira byibuze n'agasozi ka boyiro kugira ngo umugore umaze iminsi abyaye basi arebe ko yakondoreka ariko ureba yashogoshe yabanjye amaguru ingata ngagiye mu kabari ubusura ngo umugenzi uto koko aho none ndakumvishe pe bega imbwa y'umusaza ahubwo wenda ngira umfashe pe tujye cyaka amafaranga ku buryo umuntu ari bujya gwa buri arafite kuri simukadi ari simukadi ndabizi kayifite ariko subwo wowe wereka mubaza ikibazo ni kimwe wakagiye ukayamwaka ni ngombwa ngo ugende uteruye n'amabuye ko kuri papa wawe wakubyaye ahubwo se nafite n'izindi ngo mbanza nyide nani sone gifite kirashobosha n'ibikoti by'ibivumvuri ukigiye mu kabari shana n'isoni mama zikamaze iminsi ngabyaye nakumugurira igikoma nakumugurira agasosi nakumugurira akanyama nakumugurira iki mu rugo uri guhura n'amasafuriya ari kukubwira ngo bye bye ngo yigire gushaka urundi rugo ahandi hantu ho bateka ngo mu nzu nta kiryo na kimwe wasanga bibaza ko nimba twari dufite ibyo 25 none ubu ngubu n'impinja zari zirimo nazo zarahukanye kuko ibyo bikiba muri ranzu usuragira ngo mugenze gute koko uziyaho ubu umwana ufite imyaka nk'ibigezemo wa mwana we nama nakugira hama hamwe utuze ugenda nk'inzoga namara kuyinywa garuke aryame umwihorere ariko se nujya kwiruka inyuma ya so n'amabuye n'inkoni n'ibiki byose uba wumva ko bizagenda bite ejo hazaza hawe Joza zanjye si biki uramutse namukubishaza nasuzugurasha siko abantu bazagnyotona nayo famille yacu bakagifata nayo ko azayirirwa agenda nagira umuntu ukubita gashisha je ntabwo byakora rwose ngomba kugikubita kurgira ra telefone nago ndanayimwaka azamare inje atari ku murongo ariko twe tubona iki ryo mu rugo byo ntabwo byakunda haragera bakora amafaranga rwihishwa akagera kayanywera ibyo se byakunda ntabwo byakunda rero umukuru w'umuryango wa mwana we muri Bibiliya haranditse ngo utumvira se na nyina yumvirije ri hamwe utuze niba unyuba utuze ureke cyo agenda nk'inzoga sibyo kandi soro ramwe ngo murekanywe wakanywe nzobya woga igicanga nje ndakireka cyaza kigiye kirwe kinywa twigwinzari twice mu rugo nago nzamureka ngano nani soni mureke sindagaragurike n'ubundi aragwirira nagaruka yamaze nimba ari bugaruke ngiye mbwira nimba utari bumfashe nigiye no muyobozi niba ngo ndajya no kwa mudugudu bajyane bamwake amafaranga yose y'imyaka tumaze tutarya ngajya kunywa inzoga nakara akabari kamukamariza niba ngo ndagafungisha ariko azajya atagenda duhahira nani soni ufite amarere y'ibicari inama rero nakugira nuko utakurikira syo mwihorere wabuzwe n'ikirundi mwirirwa musagira agacupa agenda akagutamo mu mafaranga agakwiye kuduhahira no mpamvu uri kumuvuga rero uzibeshuza nayo nako gasura kaye kameze nk'akingamiya uza kugakaranga imbere ya mudugudu uvuga n'irambwa y'umuzihango ni papa shaka wakumirwa musangira inzoga naza kwemeza uzabura kwa mukamana yakorosa kutanga ushantosha kugabura inzoga nari zikuru umuntu muzibajya kugisha ariko nayo nsanzure y'ingamba n'aba mushicyo yaho akagera akamutwika indameza arindwi ariko inyana y'imbwa irambwiye niko komera twaraburanye kabisa ariko mama numanuka wirukanka utagwiyambitse byakugendekeye gute ntabwiyambitse kandi uri kubona nambaye yego wenda ndafite agahinda umwana wanjye arangaraguye mu butaka neza nari impfuye sibuko kumbwije ukuri karakana kanga n'urwara kara niko kakugaraguje agati ariko kuvuga ngo akana by the way vuga ati n'umusore karundura ahubwo ahubwo vuga ko wa mugani kubera inzoga wiregore ko mwa n'amadondo bwonko niza zakwaritsemo nabwenge ukigira n'akabaraga wa musore wawe se katajara kubaho ukavuga ati nabyaye ibyohe naho ubundi nararindagiye reka umuhungu wanjye narangije kumuha uburere ubu ngubu namweretse umurongo ngenderwaho ahubwo ntabwo babahaye uburere ahubwo se nari mfitemo 200 nari hano ku gasantere gushaka agacupa rero afite gahunda tukamanuka nkagenda nkakugurira amakijana agenda umuntu akabanza agasoma akica ingwaga akanayijya abana barazinaniye umeze ute muvandi meze neza nta kibazo kabisa wahora niki inyana y'imbwa iranyandagaje uriya mwana baba mana we none ndanamwibagiwe kiriya cyana kiranyandagaje kirambangamiye kiriya kikiyobe no mu mateka
ambwiye ibyanjye byose n'umutwe ubu nasagambaye. ariko ni gute umwana mutoya ese undi uwo mwana uri kugutesha umutwe ninde we yatumye utumuhanda wataye amagambo ubwenge bwawe utakaye uwo ni si kiriya cyana cya bijori se uriya ngo ni Gasikiri Gasikiri ugize ngo baba mana we mbega umwana we uriya mwana ni shitani utazamwikururiza ankojeje isoni mu muhanda mukurikiye se afite ibuye garamumena umutwe gose ngarasinda nahaha nagira ubwo uzagira umunwa kugeza rya we mbega dayimoni muye nawe we